Nshuti muvandimwe mwene data wowe dusangiye amahirwe yo gukunda Imana no gukunda ijambo ryayo n'umwanya tugiye kwigana ijambo ry'Imana mu ivuna rifite insanganyamatsiko nziza ivuga ngo ibitero bigabwa ku mugaba w'ingabo ibitero bigabwa ku mugaba w'ingabo aho tuziga byinshi muri uyu mwanya nagira ngo nsabe Imana kugira ngo izabane nawe izaguha amahirwe gukurikirana ibi byigisho izaguha umugisha wo kurarika benshi no kubyoherereza abagenzi bawe kandi uko bwije n'uko bukeye ujye ubwira Imana uti Imana nagushakishije umutima wanjye wose uzandinde konyoba isezerano ryo kumenya Imana no kumva ukunda ijambo ryayo reka iryo sezerano ribe n'irya bagenzi bawe ubakundisha iby'Imana kandi ubararikire kugira ngo tuzabane muri aya materaniro mu izina rya Yesu amen dusenge witeka Imana nziza izina rya rihabwa icyubahiro wowe ufite ubushobozi wowe waremye wowe wacunguye wowe ukiza kandi ugiye kugaruka gutabara inyoko muntu izina rya rihabwa icyubahiro ijambo ryawe ryatubwiye imico yawe tubyakira kubyo kwizera kandi tugushimira yuko mwuka wera atuma iyo mico yimukira muri twe tukaguhindukira abana kandi tutaribo muri uyu mwanya tugiye kwiga ibyanditswe byera imbaraga ya mwuka wera itugote kandi ijambo ryawe rikore ku matwi yacu kugira ngo imitima yacu ikingukire kwakira ikitakiriye mu bihe byahise kandi uduhe kurambura ibiganza byo kwizera kugira ngo twakire umutsima watugeneye tubisabye mu izina rya Yesu amen mene data nkuko nabikubwiye njyewe ndi Musoni Flavien uyu ni umwanya udasanzwe wo kwiga ijambo ry'Imana ikigisho tugiye kwigana none ha gifite insanganyamatsiko nziza ivuga ngo igitero cyagabwe ku mugaba w'ingabo igitero cyagabwe ku mugaba w'ingabo iyo turebye ibyanditswe byera bitwereka yuko intambara iri hagati ya Kristo na Satani intambara twita intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru wakwibaza uti se mu ijuru aho Imana iba aho abamarayika baba aho umunezero ukomoka niho havutse icyaha kandi niho hakomotse kirogoya nshuti zanjye nagira ngo mbabwire yuko uyu munsi wa none abantu benshi bari ku isi bakeneye kwiga iby'iyi ntambara kuko buriya buri kintu kitubabaza buri sezerano duhabwa buri kintu cyose buri maranga mutima yawe yose afite uruhande abogamiyeho kubigendanye n'intambara iri hagati ya Kristo na Satani nta kibuga cyo hagati cyagenwe nta zone tampo yagenwe ahubwo buri muntu wese agomba kugira uruhande ahereramo reka muri uyu mwanya turebe ese mwijuru mbere yuko urugamba rutangira ni igiki bibiri tubwira cyabaye habaye inama amen kuko mubizi ibintu byose bifite gahunda ibintu byose bifite icyerekezo ibintu byose bizaramba ibintu byose bizagirira umuntu akamaro n'ahazaza he abakeneye inama rero muri gahunda z'Imana nayo nta kintu yari gukora itabanje gukora inama muri Zekariya igice cya gatandatu umurongo wa 13 bibiliya iravuga ngo ni koko ni uzuba ku rusengero rw'Uwiteka azagira icyubahiro azicara ku ntebe y'ubwami ategeke kandi azaba umutambyi ku ntebe ye bombi bazahuza inama zizana amahoro amen izi nama zari zigendereye kuzana amahoro ngiki icyo nagira ngo nkubwire yuko mu ijuru habaye inama ariko najya nkubwire inshuti zanjye kubera iki iyo nama yagombaga kuba mu mana harimo ibintu byari bikeneye gushyirwa ku murongo kugira ngo ibyo bintu Imana ibisangire n'ibyaremwe ibyo bintu Imana ibisangire n'andi masi yari ifite muri gahunda Zaburi 85 umurongo wa 11 bibiliya iravuga ngo imbabazi n'umurava birahuye gukiranuka n'amahoro birahoberanye amen mu nama y'agakiza imbabazi z'Imana igira n'umurava wayo wo gukora ibyo yagambiriye gukiranuka kwayo n'amahoro yifuriza ibyaremwe byose ibi bintu byagombaga guhura kandi muri iyi nama byahurijwemo iyi nama yiswe inama y'agakiza Chuti zanje, Yesaya igice cya 9 umurongo wa 6 ni muhareba neza bibiliya igaragaza yuko Yesu yagombaga kuzavuka akitwa umujyanama iri zina Yesu yagombaga kuzavuka akitwa ari mwisi nubundi niryo zina rimuha uburenganzira rigaragaza ko muri iyi nama Yesu yarahari kuko niwe wenyine Imana yise umujyanama amen
nshuti zanjye, bishoboka ko waba waragiye ugira abajyanama batandukanye kandi bakakubera babi, bishoboka ko waba waragiye ugira imyanzuro ufata ariko ugasanga inama bakugiriye zakugushije mu bibazo. Imana yise Kristo umujyanama. Mwemera kubera umujyanama mu busore bwawe, mwemerere Kristo akubera umujyanama muri gahunda zawe zose. Byanga byakunda ibintu byawe bizagenda neza. Dukomeze. Ingingo z'ingenzi zari zigize iriya nama zari izihe? Nureba muri Bibiliya mu migani igice cya 8 umurongo wa 22, igitabo cy'imigani 8 umurongo wa 22, Bibiliya iravuga ngo uyu ni Kristo wivugaga, Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye ataragira icyarema. Kristo mu gitabo cy'imigani bamwise bwenge. Kubera iki? Salomo wanditse igitabo cy'imigani yari umunyabwenge, ariko yaje kwicara yishyira ku munzani asanga ubwenge bwe bwaramugushije mu mafuti menshi, arangije aravuga ati ngewe nubwo abantu banyita umunyabwenge ariko hari bwenge, wa wundi wangira inama akankura mu bibi akanshyira mu byiza niwe bwenge. Rero muri iki gitabo cy'imigani igice cya 8 Salomo yafashe Yesu amwita bwenge. Amen. Uwiteka mu itangiriro ry'imirimo yarangabiye ataragira icyarema, uyu ni Kristo. Uhereye kera kose narimitswe. Amen. Uhereye mbere na mbere isi itararemwa. Nshuti zanjye, hari ibintu byinshi abantu bazi, bahera ibintu byabo igihe isi yaremewe, bakagira ibintu byabo bagenda bahimba, ariko najya mbabwire ngo twe twizera Bibiliya, nitwe dufite ikintu gifatika. Kubera iki? Nuko Bibiliya itwereka uko ibintu byagenze. Bibiliya ntitubwira mbere, ahubwo itubwira uhereye mbere na mbere isi itararemwa. Amen. Ni nayo mpamvu uyu munsi wa none, uwabayeho mbere na mbere isi itararemwa, ni nawe uza amaherezo yacu n'ahazaza hacu. Amen. 23 Bibiliya yavuga ngo uhereye kera kose narimitswe, uhereye mbere na mbere isi itararemwa. Icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo. Navuye ku murongo wa 23 ndasimbukanye ku murongo wa 30, ariwo nsomye amagambo avuga ngo icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo. Umurongo wa 31 niwo nagira ngo dutsindagireho cyane. Nkishimira mu isi yayo yaremewe guturwamo, kandi binezeza byanjye byarukubana n'abantu. Amen. Mu nama y'agakiza, mu ngingo nyinshi zagombaga kwigwamo, hagombaga no kwigwamo agakiza k'inyoko muntu, kuremwa k'umuntu, gucungurwa kwe n'ahazaza he hagombaga kugaragara, kuko umuntu yagombaga kuba icyapa Imana izaza yamamarizaho urukundo n'ubuntu bwayo. Amen. Kandi abantu bari kuzaza bitegerezwa, abantu bagombaga kuba bareba umuntu barangiza bakabona urukundo rw'Imana. Rero nshuti zanjye, muri iyi nama ikindi kintu twavuga kigiwemo ni iki? Twabanje kubona ku murongo wa 23 yuko muri iyi nama Kristo yarimitswe. Murongo wa 23 uravuga ngo uhereye kera narimitswe, uhereye mbere na mbere isi itararemwa. Amen. Kristo rero yarimitswe mbere na mbere isi itararemwa, ndetse najya mbabwire nshuti zanjye, mu gihe yavukaga bashatse kumwimikaranga, ariko uyu munsi wa none uramutse ushatse kumwimika ngo akubere umwami w'umutima wawe, akubere umukiza, akubere Imana, ukamwimika mu mutima wawe, ufite amahirwe yuko ibyo atakoze muri Yerusalemu kuko batamweguriye umutima yabikora mu mutima wawe. Ikindi kintu gikomeye nagira ngo nkubwire kigiwe muri iriya nama, ni uko tubisoma mu Befeso igice cya 4:4, nuko umuntu yari ingingo y'ingenzi muri iriya nama y'agakiza. Amen. Bibiliya iravuga ngo mu Befeso 4:4, nkuko yadutoranirije muri we isi itararemwa kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Amen. Mu magambo make, mu ngingo zari zirimo kwigwa zikomeye cyane nshuti zanjye, nuko n'umuntu yari arimo, ntabwo turi bimanuka, turi ku isi kubw'umugambi w'Imana, turiho kubw'ubushake bwayo, kandi ntabwo turiho kubw'impanuka. Nshuti yanjye, niyo mpamvu mu bibazo, mu bigeragezo, mu makuba, mu kaga kakuzengurutse, jya umenya yuko uri umuntu ijuru ryitayeho, uri umuntu wabayeho Imana igakora inama, ntabwo wapfuye kubaho gusa. Mu rwandiko rwa 1 rwa Petero igice cya 2:20, Bibiliya iratangaje.
Bibiliya iravuga ngo wamenywe n'Imana kera isi itararemwa ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwanyu. Mu magambo make, Kristo nawe yamenywe n'Imana ko ari uzaba igisubizo cy'inyoko muntu. Mu magambo make, nta nama yakwiga ku muntu ngo ntiyige kuri Kristo. Niyo mpamvu n'uyu munsi wa none, igihe cyose uzabona imbaraga zawe zishora mu bantu ukabura umwanya wa Kristo, uzamenye ko ari ikibazo. Iyi nama y'agakiza rero, ibintu byari byayiteguriwemo byari ibintu bifitiye inyoko muntu ahazaza y'inyoko muntu akamaro. Ariko kubera Satani, nk'uko tugiye kubibona muri iki cyigisho, yabivangiye, Imana ntago yongere ngo ikore inama, kuko inama imwe yakozwe yari ihagije. Ahubwo Imana yagennye yuko izindi nama izakenera izaza izijya n'umuntu ku giti cye. Yesaya igice cya mbere, harimo amagambo nkunda cyane. Yesaya igice cya mbere, amagambo nakunze cyane. Yesaya igice cya mbere, umurongo wa 18, Bibiliya iravuga ngo nimuze tujye inama, ni ku Uwiteka avuga. Amen. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na sheregi, naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Mu magambo make, inama y'agakiza yari yize ku muntu no kugukiranuka azahabwa, ndetse n'uburyo agomba gucungurwa. Ariko nanone muri iyi nama Satani yayihejwemo. Nshuti yanjye, Imana yishimiye ko aho kugira ngo ijye inama na Satani, Imana yagiye inama na Kristo. Kandi undi mwanya Imana ikeneye wo kujya inama nta wundi ni umwanya wo kujya inama nawe. Ese ufite ibikunaniye muri ino minsi? Ufite ibyagucanze? Ufite ibyo ushaka gukora byiza ariko byakunaniye kubigeraho? Ese ufite ingamba nziza zo gushaka kunesha icyaha? Ese urashaka kunezeza Imana mu buzima bwawe? Nubundi mu nama yabereye mu ijuru higwaga uburyo umuntu yazagira umunezero, akagira umutekano, kandi akagira imbaraga zinesha ikibi. Ariko najya mbabwire ngo bitewe n'uko kirogoya ariyo Satani yaturutse mu ijuru, najya mbabwire ngo Imana yagennye yuko igomba kujya n'umuntu inama. Wajya inama n'Imana uyu munsi uramutse ubishatse kubwo kwakira agakiza kayo. Nshuti zanjye, najya mbabwire ngo iyi ntambara ikomeye iri hagati ya Kristo na Satani, byagenze gute kugira ngo Kristo ahinduke umugaba? Byagenze gute kugira ngo Satani nawe ube umugaba? Kuko uyu munsi wa none hari abagaba babiri b'ingabo hagati y'urugamba ruri hagati y'ikiza n'ikibi. Buri kintu cyose gifite umugaba wacyo, kandi uru rugamba buri mushefu wese w'urugamba nta mikino afite. Ari Kristo nta mwanya wo gupfusha ubusa afite. Ariko nasomye amagambo ntera ubwoba yuko Satani nawe nta mwanya afite wo gupfusha ubusa. Iyo tugiye kuryama, Satani ku isi nta buriri ahagira. Satani ntajya agira umwanya wo gupfusha ubusa, ntajya agira amasaha yo kuvuga ngo reka mbe nkoza akangaka. Murabizi abantu hari igihe bajya bicara akavuga ati ndumva narushye, reka nshake ukuntu mba nicaye mbe ndeba televiziyo bube bwira. Hari abagenda bakajya ku muhanda ati amasaha abe yicuma. Hari abandi bicara akavuga ati dukine ibi n'ibi kugira ngo amasaha abe yicuma. Uwo ni umwanya abantu baba bafite mwiza bapfusha ubusa. Ariko Satani nta mwanya wo gupfusha ubusa afite, kuko mu gitabo cy'Ibyahishuwe baratubwira ngo kuko azi yuko igihe cye ari kigufi. Iyaba natwe twamenyaga yuko igihe cyacu ari kigufi, twakoresha igihe cyacu neza kuruta uko Satani akoresha igihe cye. Bantu b'Imana, iki ni igihe cyo gukanguka. Abamarayika b'Imana rero bagenderaga mu mucyo w'Imana, kandi Yesu akaba ari we kurabagirana kw'Imana. Nimureba mu Baheburayi igice cya mbere umurongo wa 3, Bibiliya itwereka yuko Kristo ari we kurabagirana kw'Imana, kandi abamarayika bararabagiranaga. Ubwo rero umucyo abamarayika barabagiranaga bawukuraga muri Kristo. Ibyo rero bivuze ko Lusiferi nawe, kuko Lusiferi mwibuke yuko yari umutwara mucyo mukuru. None Lusiferi muri we hari harimo umucyo? Oya rwose, ndahamanya nawe ntashidikanya yuko Lusiferi nta mucyo yari yifitemo. Ahubwo Lusiferi yahabwaga umucyo yarangiza akawujyana. Ntabwo yari umutanga mucyo, yari umutwara mucyo. Kandi Kristo niwe wari umucyo w'abantu, niwe no mu ijuru wari umucyo. Kubw'ibyo rero Lusiferi ntabwo yari umucyo, ahubwo yari umutwara mucyo. Kandi nanone ikindi kintu gikomeye, muri Ezekiyeli 28 umurongo wa 17, Bibiliya igaragaza yuko Lusiferi yabengeranaga ariko bitamuvuyemo imbere. Iki kintu kiranyereka rero yuko hari amagambo akomeye dukwiye gucaho akarongo. Ni ayahe? Mu gitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi paji ya 19, ni ikigisho cya mbere cyo mu Bakurambere n'Abahanuzi, baranditse ngo Lusiferi yahagararaga imbere y'umuremyi ukomeye, maze kurabagirana n'ikuzo byahoraga biva ku Mana bikamugeraho. Mu magambo make, ntabwo yari umutwara mucyo. Kandi muri icyo kigisho kuri paji ya 20 baranditse ngo nubwo ikuzo rye ryavaga ku Mana, uyu mumarayika ukomeye yabonaga ko rikomoka kuri we ubwe. Niba hari icyaha gikomeye cya mbere, ni ukuba imbaraga Imana yakoresheje
kugira ngo ikumurikire imbaraga imana yakoresheje ngo ikurinde imbaraga imana yakoresheje ngo iguhagarike igihe kigera ukaziyitirira ngiki icyaha gikomeye umutunzi yakoze iki cyaha umutunzi w'umupfapfa nicyo yakoze ibintu byose imana yashoyemo imbaraga imufasha yarabijyanye byose abyiyitirira we ndetse abona ko bikomoka kuri we ku giti cye rero Lusiferi nawe nicyo kibazo yagize umucyo wavaga ku mana yageze aho yabona kubengera nakwe akagira ngo niwe bivamo nyamara isoko yabyo yari imana amen shuti yanjye igihe cyose dushatse kubaho imana tuyishyize ku ruhande tugwa mu cyaha nk'icyo satani yaguyemo hano nagira ngo mbibutse yuko Lusiferi yari yaremwe byose biringaniye niko bibiliya itubwira kandi uko niko kwitwa gutungana nimurebe Ezekiyeli 28:13 bibiliya itubwira ko imana yaremye Lusiferi muri we ibintu byose byari biringaniye rero icyaha cyakomotse mu gushaka ko ibimugize hari ibisumba ibindi reka guha urugero muri Lusiferi imana yamuremye afite umutima wo kuramya imana yari afite umutima wo gutwikira yari umumarayika utwikira ibi byo gutwikira bifite icyo bisobanura Lusiferi muri we hari harimo guhabwa intebe imana yari yamuhaye intebe yari yamuhaye ubuyobozi mu bandi bamarayika kandi yagenderaga hagati y'amabuye bisobanura yuko yari afite umudendezo n'ubutungane ibi bintu imana yari yashyize muri we byagombaga kuba biringaniye uko kuringanira kwabyo rero nicyo cyitwaga gutungana ariko nshuti yanjye byaje kugenda gute iki kintu kirakomeye Bibiliya iratubwira ngo yari marayika utwikira iyi mvugo yakoreshejwe mu buturo bwera ahera cyane habaga ba marayika babiri b'abakerubi murabyibuka mu buturo bwera batanze amababa kandi ubwiza bwa Shekina ubwiza bw'Imana bwavaga kuri Kristo nibwo bwagaragaraga mu buturo bwera kuri Shekina bivuze rero ngo Lusiferi ubwo yari umumarayika utwikira akaba yari umukerubi ibi bintu bivuze yuko abakerubi nibo babaga hafi y'amategeko y'Imana kandi ubwiza bw'Imana nibo bwabanzagaho mbere yuko bugera ku bandi Lusiferi rero yaraza ubwiza bw'Imana Lusiferi yaraza amategeko y'Imana kandi yari umwe mu bashinzwe kuyarinda rero ndajya mbabwira inshuti zanjye bivuze ko Satani yaraza ubwiza bw'Imana n'amategeko yayo ubwo yarabizi rero reka tumenye neza yuko igihe cyose yari atakinejejwe n'umucyo w'ubwiza bw'Imana atakinejejwe n'amategeko y'Imana Lusiferi yahinduriwe izina yitwa Satani bivuze ngo igihe cyose umuntu yavuye mu bwiza bw'Imana agashaka kwibeshaho igihe umuntu ashaka kubaho amategeko y'Imana yayabonye nk'imigozi imuhambira ituma umudendezo udashyirwa mu bikorwa byanga byakunda uwo muntu ntaba akiri umwana w'Imana ahubwo amagambo ari muri Yohana igice cya 8:44 ahita asohora icyo gihe umuntu ahita atangira gukomoka kuri se Satani nshuti zanjye ngiyi rero intambara iyi ntambara Lusiferi yatangije yari intambara yo kurwanya ubwiza bw'Imana no kurwanya amategeko y'Imana Lusiferi mubyibuke neza ko yari afite umudendezo yahawe umudendezo ndetse uyu mudendezo yawukoresheje nabi awubyazamo urugomo n'ubugenza nicyo cyatumye acumura kandi byatumye yirukanwa ku musozi w'Imana kwirukanwa mu ijuru mu gitabo cya Bibiliya cya Ezekiyeli ndetse no muri Yesaya 14 ibyo bitabo byombi hagaragaza yuko yirukanwe ku musozi w'Imana uyu munsi wa none rero biratangaje yuko ikintu cyirukanishije Satani mu ijuru ikintu cyatumye Satani ahindurirwa izina akava kuri Lusiferi umutwara mucyo mukuru agahinduka marayika w'umwijima n'uyu munsi wa none natwe dukeneye kubyitaho cyane kandi dukwiye kwirinda kugwa muri icyo kintu muri Zaburi ya 15 ijambo ry'Imana ririmo amagambo akomeye cyane atugira inama Zaburi ya 15 Uwiteka ninde uzagoma mu ihema ryawe ninde uzatura ku musozi wawe wera nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we amen mu magambo make rero gutura ku musozi w'Imana bisaba ibi bintu byo muri Zaburi 15 n'uyu munsi wa none umuntu ashobora kuba ari umwizera mwiza mu itorero umuntu ashobora kuba ari umukirisitu mwiza abantu bakomera amashyi ariko gutura ku musozi w'Imana ntibizashoboka no kuguma mu ihema ry'Imana hari igihe bitazakunda niba umuntu atagendera mu bintu bitunganye niba umuntu adakora ibyo gukiranuka niba umuntu atavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we akaba abeshyeresha abandi ururimi rwe akagirira nabi mugenzi we agashyushya inkuru y'umuturanyi we aba bantu ntibashobora kuzatura ku musozi w'Imana ibi byaha byose dusomye muri Zaburi 15 Lusiferi akiri Lusiferi yarabikoze Satani ngibi ibintu byamwirukanye mu ijuru
Rero nshuti zanjye uyu munsi wa none umudendezo dufite mu mana mwirinde kubyaza ikindi kintu. Nabonye uburyo abantu benshi umudendezo dufite mu itorero, umudendezo dufite mu kubwiriza, umudendezo dufite mu kuririmba, umudendezo dufite mu gusenga, hari abantu bawubyaza mu rugomo bakawubyaza mu bugenza bikarangira n'ubundi bakuwe ku musozi w'Imana. Irinde ikintu cyazatuma ukurwa ku musozi w'Imana. Nshuti zanjye, aya magambo Imana yagusobanurire mu buryo bw'umwuka. Lusiferi yatangije intambara yo kuzamuka. Iyi ntambara ye yanditse muri Yesaya igice cya 14, umurongo wa 14 n'uwa 15, aho Bibiliya igaragaza uburyo Lusiferi yavugaga ngo nzazamuka nge gutya na gutya, nzaba gutya na gutya. Ngiki icyaha. Icyaha cyari mu mutima wa Lusiferi, cyamubwiye yuko agomba gutangira gukora urugendo rwo kuzamuka akarengaho Imana yamugeneye. Urwo rugendo rwo kuzamuka Imana yari yararumukoreye. Imana yari yaramuzamuye imushyira ku ipeti riruta iry'abandi ba marayika bose. Mu gitabo cy'Ibifuzwe byose bagaragaza yuko marayika Gabriel yagize ububasha nyuma yuko Lusiferi yirukanwa. Ibyanditswe byera bikatwereka yuko Lusiferi yari afite ububasha buruta ubwande ubwa marayika Gabriel. Ariko nshuti zanjye, urugendo yatangiye rwo kuzamuka ngo arenge ipeti Imana yari yamuhaye, kuko yifuzaga yuko yasumba Kristo kandi Imana yari yamushyize munsi ya Kristo. Ibi bintu byatumye havuka ikibazo, kandi najya mbabwire ngo ijuru n'iryari ryaragenye yuko ryazabamo abagaba babiri b'ingabo, ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu uyu munsi wa none Lusiferi intambara yaje kwisanga nk'uko mubisoma muri Yesaya 14 umurongo wa 15. Lusiferi byarangiye ahubwo atangira urugendo rwo kumanuka. Uyu munsi wa none, igihe cyose uzabona urimo kurwana intambara yo kuzamuka ngo wikure mu bibazo urimo, intambara yo kuzamuka ngo uve ku rwego rumwe ujya ku rundi, intambara yo kuzamuka mu mitekerereze, intambara yo kuzamuka mu bigendanye no gukunda Imana no kuyikiranukira, uzirinde gushaka kuzamuka atari Imana ikuzamuye. Igihe cyose umuntu ashaka kuzamuka ku mpamvu iyo ari yo yose Imana yishyize ku ruhande, yisanga yatangiye urugendo rwo kumanuka. Mbega uburyo abantu benshi barimo guhemuka. Abantu benshi barimo bariba, barimo barica, barimo barasambana, abandi benshi barimo baragira nabi, yewe yaba baroga, yaba bicana, yaba bakibose. Buri wese Satani aba yamutangijemo intambara yo kuzamuka. Nanjye nzamuke ngire inzu nziza nk'abandi, nanjye nzamuke ngire amashuri menshi nk'ayabakanaka, nanjye nzamuke ntunge amafaranga menshi kuri konte. Ibyo bintu byose kubitekereza ni byiza, ariko iyo Imana uyishyize ku ruhande ugashaka kuzamuka kubw'ububasha bwawe, ugwa mu mutego. Ngiki kintu gikomeye. Niyo mpamvu dufite indirimbo nziza ivuga ngo nzamura maze ungeze aho wangeneye Imana ku rugero rukwiriye, mwami mfasha ngo ndusheho. Amen. Dukeneye kumva yuko nta ntambwe twatera, nta kintu kimwe twakora tutari kumwe n'Imana. Nyuma yo gukekeranya ibya gahunda y'ijuru, Lusiferi byamusabye kwihangana nk'ugihari kandi akajijisha ategereje umunsi wo gushyira ahagaragara ibye. Kwihanganishwa n'icyaha kwabaye muri Lusiferi n'uyu munsi wa none turacyakubona. Urugero, umuntu ashobora kuba ashaka gusenya urugo rwe, Satani yaramwongoreye akaba arimo gushaka gusenya urugo rwe, ariko Satani akamubwira ati ihangane kugeza igihe uzafatira umugore wawe mu cyuho, cyangwa ukabona hari message umugore wawe yakiriye kuri telefone, cyangwa ugasanga umugore wawe hari umuntu bahagararanye ku rusengero, uzahita uvuga yuko utamushaka uhita utandukana nawe. Rero hari abantu benshi ubu ngubu uzabona bari mu ngo zabo ugire ngo ni ukwihangana guturuka ku Mana, naho ni ukwihangana nk'uko Satani yihanganye mu ijuru kugira ngo propaganda ibanze ifate gahunda azabona icyo ashingiraho gutandukana n'Imana. Nshuti zanjye, mwari muzi yuko kwihangana kurimo amoko abiri. Hari ukwihangana gukomoka ku Mana n'amasezerano yayo, ariko dusoma mu byahishuwe aho Bibiliya ivuga ngo aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Ariko hari no kwihangana gukomoka kuri Satani, aho Satani aguha imbaraga zo kwihanganira ikintu kibi urimo gupanga kugira ngo kizagere ku musaruro washakaga. Nshuti zanjye, ariko wakwibaza ni ibiki byasunikaga Lusiferi? Ni ibiki byatumye akoresha izi mbaraga zose? Lusiferi yasunikwaga n'ibintu bine. Aya ni amagambo nasomye mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Ni icyigisho cya mbere. Iki cyigisho ndakigukundishije cyane. Se ni iki cyamusunikaga? Icya mbere, kuba yarasizwe byaramusunikaga cyane.
kuba yarasizwe akaba ari umumarayika wasizwe byamwongeraga motivation byamwongeraga imbaraga mu buyobe yari yatangije icyakabiri yari yarakujijwe cyane uku gukuzwa yabonaga nabandi bamarayika basa nabamukesha ibitekerezo nahazaza ndetse akumva namaranga mutima ye yarayatije abamarayika icyagatatu yarakunzwe cyane icyakane yarasanzwe akunda yuko icyavuze mu bamarayika cyikora kubwibyo rero abona rebelio yatangije izabyara umusaruro n'uyu munsi wa none umuntu ufite ibi bintu bine adafite imbaraga y'Imana adafite mwuka w'Imana aho ari hazaza havuka amatiku hazaza havuka intambara hazaza havuka imyigaragambyo ahantu umuntu ari akaba yarasizwe akaba yarakujijwe akaba akunzwe cyane kandi akaba asanzwe avuga rikijyana uyu muntu naba ari umuririmbyi ntabwo korali izoroherwa uyu muntu naba umubwiriza ntabwo inama y'itorero izoroherwa uyu muntu naba umupastoro ntabwo itorero rizoroherwa uyu muntu naba ari umugore mu rugo cyangwa ari umugabo urwo rugo ntabwo ruzoroherwa nshuti zanjye ngiki kintu cyasunitse satani birantangaza yuko imitego satani yatezwe natwe niyo dutega kandi niyo turimo kugwamo abakurambere n'abahanuzi page 25 nahasomye amagambo arantangaza avuga ngo intego ye yari yo gukoma mu nkokora imigambi y'Imana yifashishije ingingo zuzuye mu buhendanye ikintu cyoroshye yagihinduraga iyobera maze akoresheje ubucakura bwe abibugushidikanya ku by'Imana yavuze bisobanutse kugira ngo bibere urujijo ababyumvaga satani yakoze uburyo bwo gukoresha iturufu yitwa gufata ibintu Imana yatanze byoroshye akabigira ibintu biremereye akabihindura amayobera kandi arangije n'ibintu Imana yavuze byumvikana yabihinduraga urujijo uyu munsi wa none mu byashyo 17 hatubwira Babuloni ikomeye bakatubwira yuko ari nyina w'abamaraya bose kandi mu ruhanga rwe handitsemo ngo maraya ukomeye reka mbabwire inshuti zanjye aya magambo aratangaje kandi ateye ubwoba uyu ni umugambi wa satani kandi abantu bamaze kugwamo nimurebe ibyahishuye igice cya 17 ibyahishuye 17 hari amagambo akomeye cyane umurongo wa 5 bibiri iravuga ngo mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane izina ry'amayoberane mu magambo make ikintu cy'urujijo ikintu cy'amayoberane murimo kubona mu bintu byo gusenga murimo kubona mu bintu byo gusoma bibiri abantu bagasoma bibiri ntibayumve amadini akaba yubakiye ku mayobera n'urujijo nshuti zanjye uyu wari umugambi wa satani kandi abantu benshi bawuguyemo kugira ngo ndokoke iki kintu nawe ukirokoke biradusaba kuba bigishwa bibyanditswe byera mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose nasomyemo amagambo arantangaza cyane ni ikigisho cya 12 ni kuri page 68 uwifuzwa ibihe byose edition ni igitabo cyasohotse muri 2010 baranditse ngo satani abona ko agomba kunesha cyangwa kaneshwa ni ibintu bibiri satani arimo arabibona yuko agomba kunesha cyangwa akaneshwa ariko uyu munsi wa none aya magambo yavuzwe basobanura uburyo satani yagerageje Yesu mu butayu ariko uyu munsi wa none satani arabizi neza yuko rwose yagize gute yamaze kuneshwa iby'uru rugamba harimo byinshi abona atakwegurira abamarayika be mu magambo make satani ni umugaba w'ingabo w'umuhanga ku buryo hari igitero ajya gukora akabona ntago yizeye abamarayika be ko bari bugikore ngo kigere ku musaruro nshuti zanjye hari igihe duhangana n'abakozi ba satani mu bigeragezo runaka hari igihe duhangana n'abadayimoni mu bigeragezo runaka ariko hari igihe satani yiyizira mu gitabo cy'umugenzi ngo mu Kristo yagiye kubonabona Apoloni afunze inzira mu Kristo aburaho anyura hari umunsi Bibiliya yita umunsi mubi ubona wowe na satani muhuye nta handi uri bumuhungire ugomba guhangana nawe mu gitabo cy'ifuzwe byose barakomeje barandika ngo iby'uru rugamba harimo byinshi abona atakwegurira abamarayika be ni ubwe ugomba kwiyoborera urugamba mu magambo make satani ubwe yiyemerera yuko ari ugomba kwiyoborera urugamba ibi rero bigata biha Kristo inshingano nawe yo kuba umugaba w'ibyiza umugaba mukuru w'ibyiza w'urugamba rwacu njewe musoni ntabwo nshobora guhangana na satani n'ibitero bye ngo mbashe kumutsinda ahubwo iyo umugaba w'ikibi anteye umugaba w'ibyiza agomba kuza kandwanirira intambara amen muri iki gitabo barakomeje barandika ngo imbaraga zose zo kwigomeka zashyizwe hamwe ngo zirwanye umwana w'Imana Kristo niwe intwaro z'uwo mugome zari zibasiye benshi
babona iyo ntambara hagati ya Kristo na Satani kaho ntakibabwiye maze ntibagira umwanya wo kuyitaho ariko imbere mu mutima wa buri muntu iyi ntambara irasibana mu magambo make waba usenga waba udasenga waba ufite umwanya wo gusoma ibyanditswe waba utawufite waba wemera ko icyaha cyaje mu isi waba wemera ko isi izarangira cyangwa utabyemera waba uri umuntu ubona ibyo gusenga ko ari ibintu bifite agaciro cyangwa ukabubona nta gaciro bifite umenye yuko byanga byakunda umutima nama wawe ubwawo uri mu ntambara iri hagati y'ikiza n'ikibi rero imbere mu mutima wa buri muntu iyi ntambara irasibana nta numwe ujyuva mu murongo wa Satani ngo ahitemo gukorera Imana adahuye n'urugamba rwa Satani uramutse waraje mu byo gusenga utarahuye n'urugamba rwa Satani ngo muhangane waba ibyo waje mutabizi hano barakomeje barandika ngo ubuhenda abana Kristo yatsinze nibwo twebwe tubona ko dukwiriye kugumana nyamara we yabishukishijwe mu rwego ruhanitse nk'uko n'imico yirenze kure iyacu mu magambo make Kristo yageragejwe birenze uburyo twe tugeragezwa hamwe n'umutwaro uremereye w'ibyaha by'isi yose yari yikoreye Kristo yanesheje ikigeragezo cy'inda anesha ikigeragezo cyo gukunda iby'isi ndetse n'ikigeragezo cyo kwibona kiganisha ku gushidikanya Imana ibi nibyo bigeragezo byatsinze Adamu na Eva kandi ni nabyo bidutsinda buri munsi mu magambo make intambara Adamu na Eva barwanaga yari intambara isaba ko Kristo barwanirira bakajya mu ruhande rwe ariko banze kubyumvira barangije bisanga mu biganza bya Satani kandi Imana hari icyo yakoze kugira ngo isenye ishyirahamwe rya Adamu na Eva na Satani n'abadayimoni kandi n'uyu munsi wa none Imana irashaka gusenya ishyirahamwe ry'abantu n'abadayimoni na Satani niyo mpamvu uyu munsi wa none Imana muri Kristo Yesu itwinginga irimo kutubwira yuko Kristo yiteguye kutubera umugaba kuko nitwarwana ngo dutsinde ku giti cyacu abaroma 3:23 bibiliya iravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana icyaha Lucifer yakoze cyatumye atakibasha gushyikira ubwiza bw'Imana birangira abaye dayimoni rero kuva uwo munsi Satani yarwanyije ubwiza bw'Imana n'ikintu cyose kizagaragaza ubwiza bw'Imana. Niyo mpamvu mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 5:10 Bibiliya iravuga ngo kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo buhoraho buri muri Kristo Yesu. Amen. Imana yaduhamagariye ubwiza. Bitewe nuko Satani yanga ubwiza bw'Imana rero ntiyifuzaga ko ubwiza yatakaje bwashyirwa ku muntu. Niyo mpamvu Satani yarwanyije umuntu. Mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 5:14 baranditse muri Bibiliya ngo kuko mwuka w'ubwiza aba kuri mwe ari we mwuka w'Imana. Amen. Bivuze ngo mwuka wera nawe yiswe mwuka w'ubwiza. Bivuze ngo nta muntu wagira ubwiza bw'Imana mwuka wera atabigize mu ruhare. Satani rero yangiye mwuka wera ngo agire icyo amukorera. Ndetse ikindi nagira ngo mbabwire mu Baheburayo igice cya 2:7 Bibiliya igaragaza uko umuntu yaremwe. Bibiliya iravuga ngo wamuremye umucishije bugufi aba hasi y'abamarayika ho hato wamwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ika wamuhaye gutegeka imirimo y'intoke zawe. Amen. Biragaragara yuko umuntu akiremwa yahawe ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cyayo. Ngibi ibintu byatumye rero Satani ashaka gucumuza umuntu kwari kugira ngo bwa bwiza bw'Imana bukoze isoni. Nshuti zanjye, uyu munsi wa none murabizi yuko ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana, nibwo butuma itorero ryitwa ko ari ry'ukuri kandi nibwo itorero rineshesha. Ariko mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2:11 Bibiliya yivuga ngo iki? Iravuga ngo zihuje n'ubutumwa bwiza bw'ubwiza bw'Imana ihimbazwa ubwo nahawe. Ubutumwa bwiza bwiswe nanone ko ari ubutumwa bwiza bw'ubwiza bw'Imana. Bivuze ngo nta muntu n'umwe washaka kuba mwiza imbere y'Imana, ibyanditswe byera yarabitaye ku ruhande. Ikintu kimbabaza ni gute mu madini atandukanye babwira abantu yuko bazicara bakaririmba bakabyina bakamanika amaboko ubwiza bw'Imana bukabimukiramo ibyanditswe byera bitabumbuwe. Iki nacyo ni ikindi kinyoma. Rero niyo mpamvu muzabona Satani yanga ibyanditswe. Tito igice cya 2:13 Bibiliya iravuga ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Kuki Satani agomba kurwanya imyiteguro yo kugaruka kwa Yesu? Nuko kugaruka kwa Yesu bizagaragaza ubwiza bwe. Kristo murabyibuka ntabwo azaza nk'uko yaje avukira i Betelehemu ari uruhinja, ntabwo azaba ameze nk'uko i Karuvari yari ameze yambitswe ikamba ry'amahwa ngo ahubwo azaba ari umwami w'abami. Ubwiza bw'Imana buzaba bumugose. Rero Satani kwanga ubwiza bw'Imana byamuteye no kwanga kugaruka
kugaruka kwa Kristo kandi Kristo azaba agomba kugaragara ko ariwe mana yacu ikomeye n'umukiza. Mbega uburyo uyu munsi wa none urugamba Satani yashoye ni urugamba rwumvisha abantu yuko Yesu ari umuntu woroheje, Yesu ari umuntu wabayeho ku isi mwiza akagira neza, ariko nta sana afitanye n'Imana, ngizi nyigisha amadini afite, nguko kuvangirwa kw'abantu benshi, ariko Kristo azagaruka afite ubwiza, Satani azumirwa. Kristo azaza afite ubwiza kandi azaza bigaragara ko ariwe mana yacu ikomeye n'umukiza. Amen. Nshuti zanjye, hari amagambo nasomye muri Yuda, urwandiko rwanditswe na Yuda, igice cya mbere umurongo wa 24. Yuda igice cya mbere umurongo wa 24, Bibiliya iravuga ngo nuko ibasha kubarinda ngo mudasitara no kubahagarika imbere y'ubwiza bwayo mudafite inenge, ahubwo mwishimye bihebuje. Amen. Magambo make, Imana ibasha kurinda abantu kugira ngo badasitara ndetse bakazajya n'amahirwe yo guhagarara imbere y'ubwiza bw'Imana badafite inenge, ahubwo bishimye bihebuje. Iyi myiteguro nta yihari. Niyo mpamvu Satani arimo aranduza abantu b'Imana, arimo aranduza ikanzu yabo yera bari bambitswe kugira ngo batabasha kuba bahagarara imbere y'Imana badafite inenge. Nshuti yanjye, muri no minsi dufite inenge zitandukanye, ariko Imana yiteguye kugira ikidufasha. Ese inenge imwe yagaragaye muri Satani yabyukije izindi nenge zose, bigatuma uyu munsi wa none nyuma y'imyaka igera hasi ku 600,000. Lucifer amaze kuba mubi cyane bigaragara, tukaba twese tubibona ko ari umwicanyi. Ese nshuti yanjye, iyi nenge imwe wowe ntiwaba uyifite? Reka mbabwire yuko akantu wita kageso, akantu wita akaha, akantu urimo kubona ari gatoya, karahagije ngo ukurwe ku musozi w'Imana. Uwiteka, ninde uzatura mu ihema ryawe? Uwiteka, ninde uzaguma ku musozi wawe wera? Iki ni ikibazo njya nibaza iyo ndebye intege nke dufite, nkareba ibyaha birimo kutwizingiraho, nkareba ibintu twashyize ku ibere bibi, nkareba aho abantu bageze batagitandukanye icyiza n'ikibi, ndibaza ninde uzatura mu ihema ry'Imana, ninde uzaguma ku musozi w'Imana. Reka mbabwire, buri muntu wese ufite ikintu ijambo ry'Imana ryamubwiye kureka ntakireke, kigiye kumukura ku musozi w'Imana. Reka twihuta turebe icyo Bibiliya itubwira. Kristo yiteguye kutubera umugaba, niwe wakoresheje imbaraga yirukana mu ijuru Satani, kandi we n'abadayimoni be ahabo ntihaba hakiboneka. Ni nawe wenyine ufite ubushobozi bwo kwirukana Satani n'abadayimoni mu mutima wanjye, ahabo ntihabe hakiboneka. Iyo Satani yirukanywe mu mutima w'umuntu n'abadayimoni bakirukanwamo, ahabo hakaba hatakiboneka. Umutima wanjye, umutima wawe utangira gusabana n'ijuru, noneho Kristo ahinduka umugaba w'urugamba. Intambara wajya kurwana z'ubuzima, intambara zisanzwe zidafitanye isano n'agakiza zigirayo, ugasigara urwana intambara yo kwizera. Abaheburayo igice cya 2:10, Bibiliya iravuga ngo kuko byari bikwiriye ku Imana byose byaremewe ikabibeshaho, iyobora abana benshi mu bwiza, itunganishije rwose umugaba w'agakiza kabo kubabazwa. Amen. Kristo hano yiswe umugaba w'agakiza. Mu magambo make, mu bigendanye n'agakiza, nta kintu wapfa kugeraho Kristo utamufite. Yosuwa igice cya 5:13, igihe Yosuwa yahuraga na marayika ndetse yarangiza Yosuwa bikamucanga, 13, nuko Yosuwa yegera Yeriko yubura amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye, yari afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera amubaza ati, mbese uri uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu? 14, Bibiliya iravuga ngo aramusubiza ati, oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Amen. Kristo hano niwe wahindutse umugaba urugamba, kuko urugamba rw'Abisirayeli bava mu Egiputa bajya Kanani rwari urugamba rwa Kristo. Amen. Uyu munsi wa none, mu ntambara zose uzarwana, mu ntambara zikugoye urimo kurwana nazo ndetse ufite ubwoba kutazarokoka, ndakwinginze emerera Kristo kubera umugaba w'ingabo. Byanga byakunda, ubimenye ko iyo wamaze kwiyegurira Imana, ibitero byose Satani akugabaho ntabwo ari wowe ababigabyeho, ababigabye kuri Kristo. Kristo agomba kuza akarwana intambara ze, ariko iyo uhuye na Kristo hari icyo ugomba gukora. 15, Yosuwa igice cya 5, nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati, kwetura inkweto mu birenge byawe kuko uhagaze arahera. Iyo duhuye na Kristo, mbere yuko kwemerera ngo akurwanirire, agusaba gukwetura inkweto mu birenge. Mu magambo make, hari ibintu byinshi dukwiye gukura mu bitekerezo byacu, hari tekinike twakoreshaga twirwanirira, hari ingamba twari twarihaye zidafitanye isano n'Imana. Dushyira hasi umupira Kristo
Kristo akatwereka uko tubigenza. Daniyeli 8:11, Kristo nanone yahindutse umugaba w'ingabo mu bigendanye n'iby'agakiza n'ibyo mu ijuru. Daniyeli 8:11, nuko ryahembe ririkuza ndetse ryireshyeshya n'umugaba w'ingabo, rimukuraho igitambo gihoraho kandi ubuturo bwera burasenyuka. Nshuti yanjye, nagira ngo mubwire ngo intambara ubona zirimo kurwanirwa mu madini, intambara zirwanirwa mu myizerere, intambara zirwanirwa mu misengere no mu bindi bintu byinshi, ntuzagire ngo nta kintu kirimo. Harimo urugamba ruri hagati y'ikiza n'ikibi, kandi byinshi bigendereye gusenya gahunda y'umugaba w'ingabo ariwe Kristo. Rero ku musozo w'iki cyigisho ndagira ngo nkwereke neza yuko uko Kristo yatangije urugamba agatangiza intambara yigizayo Kristo, byarangiye kubura Kristo cyarabaye icyuho atazabona icyo gikemuza. Uyu munsi abantu badafite Kristo mu mitima yabo bazahora n'icyuho n'icyo Satani afite uyu munsi wa none, kandi ubuzima bwabo buzarangira nabi. Rero mu gitabo cy'abacamanza gice cya 5:23, Bibiliya iravuga ngo nimuvume Merozi, niko marayika w'Uwiteka yavuze, muvume abaturage baho cyane kuko batatabaye Uwiteka, ntibatabaranye n'Uwiteka kurwanya abakomeye. Aha ni intambara Abisirayeli bari bakoze, ndetse nimureba muzasanga ari Debora yaratabaye, abantu bose bari baretse kurwana baravuga bati ibi bintu ntago bitureba, ibi bintu nta mwanya wabyo dufite. Debora arahaguruka ajya kurwana amaze kubona intsinzi. Imana niyo yatumye aya magambo avugwa kugira ngo abantu bose babimenye yuko uteruye ngo aze mu ruhande rwa Kristo arwana n'intambara na Kristo, abagiye mu ruhande rw'umwanzi nta murongo hagati uhari. Imana igufashe kugira ngo umwanya wose usigaranye ubu wo kwiyegurira Imana. Ibitero birimo kugabwa ku mugaba w'ingabo ni byinshi, tuzakomeza kubibona, ariko icyo wowe wakora uyu mwanya, niba utifuza yuko Satani akubera umugaba w'ingabo, hitamo Kristo akubera umugaba w'ingabo, uhindure urugamba kandi wirinde kumera nk'abaturage ba Merezi. Umenye yuko urugamba itorero ririmo kurwana, urugamba Kristo arimo kurwana mu mutima wawe, urugamba Kristo arimo kurwana mu itorero rye, urugamba Kristo arimo kurwana mu muryango wawe, tukwiye kurudebekera. Manika amaboko mubwire uti ngwino ndwanire intambara. Imana iguhe umugisha kandi iguhe imbaraga zo kugira ngo uyu munsi wa none iyi ntambara uyihagararemo neza ku ruhande rw'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Dusenge. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Wewe waneshereje mu ijuru, ukaneshereza muri Edeni ubwo Satani yari amaze kuyigarurira, ukaneshereza i Karuvari. Uyu munsi wa none tukaba tubona intsinzi yawe, reka iyo ntsinzi tukwemerere uzuneshereze no mu mitima yacu. Twagiye tugira abagaba b'ingabo benshi mu buzima bwacu, mu myanzuro itandukanye twagiye dufata y'ubuzima, twagiye tugira abantu twizera kandi tubafata nk'abatuyobora muri urwo rugamba rw'ubuzima, ariko byarangiye dukozwe n'isoni. Uyu mwanya tumanitse amaboko ngo tubere umugaba w'ingabo, kandi turinde kurebera iby'urugamba rwawe, utubyutse uduhe imbaraga zo kugira ngo duhagarare mu ruhande rwawe nk'abanyakuri, uduhe kugira ngo Uwiteka tube mu ihema ryawe, kandi tuzagira amahirwe yo kuguma ku musozi wawe wera. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.